nk'ibisanzwe muri cya kaminuza turimo kubyitegura kugira ngo turebe niba tuzaba turi redi tukabona kuyajya. Ubwo kuba redi urashaka kuvuga iki, amafaranga cyangwa umwanya wanyu? Ni byose ni ibisabwa nk'ubizi nawe, harimo mobilizasiyo y'abantu, harimo amafaranga, byose biba bikenewe. Ariko matora y'umukuru w'igihugu mwabaye abanyuma, uyu munsi icyizere muri kugikurahe? Ntabwo twacitse intege, kuko twebwe n'ubusanzwe icy'ingenzi ni uko twashoboye kuba abanyarwanda muri rusange baramenye abo turi bo, bakamenya n'ibyo duharanira. Muri iyi minsi Green Party itari kumvikana cyane, ihugiye mu ki? Nyine birumvikana n'abantu bakoresheje imbaraga nyinshi zingana kuriya. Ubu muri make abanyarwanda bacu mu gifaransa baravuga ngo turumye sote iriforokire, ubu ni ukuvuga ngo mu kwitegura ayo matora nabyo bisaba izindi mbaraga 2018, ku buryo utahora humvikana kandi ari iyo myiteguro imwe.